Yes, right. Episode ni ya kane. The Black and Love. Yeah, niko gafilime kacu ku munsi. Okay, turatangiye tunakomeza. Dutangiranye Liza yiryamiye. Ati Barry sinshobora kwiyumva udahari. Ati waba uhari cyangwa se udahari byaba ari byo cyangwa bitari byo. Gusa ndagukumbuye cyane. Ndakwishimira. Ahari waje uri igice kimwe mu buzima bwanjye. Ati please Barry ndakwinginze nkeneye kuvugana nawe. Nkeneye kuganira nawe. Barry, isn't this view just breathtaking? It's so beautiful. Liza yatangiye kwibuka ati Barry. Urabona hano hantu atari heza. Ati mu by'ukuri Liza ni heza cyane ariko you always know how to make me feel special. bihagarike Barry. Ndabizi neza. Ati urashaka kuvuga iki Liza? I feel the same way. Ati yo ndi kumwe nawe mba niyumva ntuje meze neza. Ati mba niyumva meze neza cyane. I have never felt this way about anyone Sinzi. Sinigeze niyumva ukuntu. Sinigeze mpura n'umuntu usa nawe Barry. Ati nanjye nuko. Ati ukuntu nyereka ukuntu wigaragaza imbere yanjye. Sinshobora kwimagina ko waba uri mu buzima bwanjye. Twaba turi kumwe kano kanya. Ati buri gihe nahoraga nibaza niba nahura n'umuntu nkawe. Ati gusa Liza ndagukunda cyane. Barebanye akana ko mu jisho. Yes, amasaha aricuma bari kumwe. Kumbi Liza yarotaga. Elizabeth. Did you tell Eliza that Elizabeth yarotaga. Ati se mwana wanjye waba warabwiye Liza ko mukunda? Ati yego narabimubwiye ariko ati ni byiza. Ni ku rundi ruhande hari wowe na Liza rwose mbabona mwakishima muri kumwe. Sinzi neza ko yaba kimwe mu bice bigize business yacu ariko rwose azishima. Ati hari ni byiza wowe na Liza muraberanye rwose. Reka nizere ko ibyanyu bizagenda neza cyane. Buri kimwe cyose ndizera ko kimeze neza. Ati sinabyizera mama. Hari na Liza ndabona mwese rwose muzishima muri kumwe. Mwanyuranye muri byinshi ahari ntekereza ko ahari byatwereka indi shusho. Ati reba aho wari uri. Ati ejo nagiye. Ati ubu ngubu ngiye mu isabukuru y'inshuti yanjye. Ariko waranyweye. Ati n'ubuzima bwanjye hari ibyo birakureba se? Ntabwo ari business yawe. Kubera iki wivanga mu buzima bwanjye? Ati mushiki wanjye riri. Ati buri kanya kubera icyo usa n'unyitayeho hari. Ati nabuzwa n'iki kuguhangayikira kuri mushiki wanjye? Gusa wasinze ugateza ibibazo buri munsi. Ati hari ndabizi neza nzi aho ngomba kugarukiriza ariko ati ntabwo ndimo ndagerageza kuguhagarika. Ati rero mvanaho ndeka ntago ntukomeze kwivanga muri business zanjye ntago bikureba. Ati ni gute watinyuka kuvugana na musaza wawe hari? Ati rega musaza wanjye abasa n'uwigira abayigira nk'umuntu nyitaye ariko rwose arakabya. Ati ariko n'uwo mu muryango wawe. Ariko buri gihe ahora yivanga mu buzima bwanjye mama. Sinzi impamvu ahora nyivangira mu buzima. Ati abagerageza gukontorora nyine kuko wowe ubwawe warinaniwe. Ati harakwitayeho.
ati kubera icyo utabukeneye kumwubaha kubera icyo utamwubaha ati mama nawe ndeka nigendeye no mu cyumba cyanjye mumvaneho induru ati hari wihangane cyane ati mbabarire kubw'uriya mukobwa rwose sinzi iyo yanyweye atama kamugezemo rwose imyitwarire ye sinzi rwose ariko mama nta kibazo atahari reka ntekereze ko bizarangira gusa turakoze mukundwa tuvuze byinshi kuri njyewe turi umuryango wanjye mama ni wowe muryango wanjye kandi sinzarekeraho kubitaho ati hari nzahora mpari ku bwawe uramutse unkeneye rwose wambwira mama ugira ijoro ryiza reka njye kuryama nawe hari Barry jya kuryama nta kibazo nawe ugira ijoro ryiza Barry yaragiye ajya kuryama atariko warasaze ati sinzi impamvu ukomeza kwigira gutyo turabizi neza ko nyuma y'igihe kinini papa wanyu apfuye kubera icyo ugerageza kwitwara gutyo kubera icyo udasaba Barry imbabazi Barry ni ikihe kibazo muba mufitanye ko aba kwitayeho ari musaza wawe ati mama sinshobora kumusaba imbabazi buri gihe ahora anyivangira mu buzima ati rwose ati sinshobora kubona ukomeza kwitwara gutya imbere ya Barry ntabwo nabyihanganira rwose ati mama nta kibazo ati niki kijya mbere kuri wowe mwana wanjye ko mbona wahindutse cyane Barry, why did you bring me here? This is my father's grave. I miss him so much. You know Eliza, my Barry father wanzaniye used to iki give me se whatever mwana I wanted. He loved me so much. kino ni igituro cya But now he is papa gone and I feel Liza so we alone. ati papa urabizi yagerageje kumpa buri kimwe cyose nari nkeneye mu gihe yari akiriho ariko ubu ngubu yarayigendeye ntago tukiri I'm so sorry, kumwe Barry. Losing a parent is never easy. Barry yakomeje kurira cyane It's just hard to accept. naho that he's Liza gone. yakomeje kumufata mu mugongo ati Barry wihangane rwose kubura umubyeyi kuba umubyeyi wawe yaragiye Losing wihangane someone you kandi love is one of the hardest things in life. Sometimes I feel so ndakumva lost Barry without him. kubura umuntu ukunda mu buzima bwawe ntabwo biba byoroshye I can't imagine how difficult it must be ati for buri you. gihe mpora But remember, niyumva you ko are not naba alone. narabuze umuntu ariko I'm buri here ko for you. mwibutse mba numva Thank you, rwose Eliza. sinzi Your support means a lot to me. sinshobora kwimagina ukuntu Anytime, biba Barry. bimeze kubura umuntu You ukunda can always kubera lean ko on me ntaramubura whenever you need ariko someone to talk to. Liza urakoze cyane Now let's go somewhere else. We will talk there. ati buri gihe cyose waba ukeneye kwiga Barry waza rwose ukajya wigana nanjye nta kibazo ntacyo bitwaye ati rero twakitahira niba ntacyo I bitwaye couldn't stop thinking about you since you confessed your feelings for me. ati Liza ndagukunda cyane sinshobora guhagarika kugutekerezaho iyo tutari And you kumwe know what? simba nimagina rwose wamaze kuba kimwe mu bice bingize You and I were talking to each other near a river. We talked about everything, Barry. ati ndabizi nawe That sounds like a warankrashinze beautiful dream. cyane bikomeye cyane I wish rwose we could make it a reality. ndabizi nawe We will, my love. We Ati will rwose create our own uravuga beautiful neza. moments together. ati ntacyo tuzagerageza Promise me you will never leave me. tuzagerageza kureba I ko know ibintu I'm not byagenda wealthy, neza But I tubigire will do neza everything kurushaho to make you happy forever. I promise. ati Liza nsezeranya ko utazansiga uzatuma Money doesn't uhora matter to me. uzatuma You are the nishima best mu buzima thing that bwanjye ever bwose happened ati to me. Barry I ndagusezeranya love you more than anything. sinzigera mva iruhande rwawe And I love you more than naho words amafaranga yo can express. ntacyo avuze You mean everything to me. niyo You mean kintu everything to me too. cyabaye mu buzima I bwanjye can't nigeze wait to ngira spend the rest of my life with you.
You are my ati soulmate. ndabizi ndagukunda kurusha amagambo mvuga kandi nta nubwo nshobora gusobanura ibyo ndimo mvuga kano kanya sinzi neza niba unyumva. Ati Liza ndabizi uri uwanjye kandi iteka ryose. Baraganiriye amasaha aricuma, igihe kiragenda nuko kagenze agafilime kacu kari Broken Love. Yes, kanda like, share and subscribe tubashe kubana no mu duce dukurikira. See you next